twita tubihuza no rugendo rw'abahanzi warebye bya masaya se masaya se niba masaya ugire urumva ndashaka kwita ingingo tugaruke n'ubwo ejo kundi na venkeri bari bayigarutse ano uretse gato uretse gato kugaruka kuri iyo ngingo tukiri kuri beta hari umuntu umbwiye ngo uyu beta ngari kigarura giranye na radio Rwanda ariko ngo kigiye kurangira ngo basaba ngo bamugurire icyo kunywa Nana smartphone agira kuri radio Nana smartphone agira uko karaka video kafashwe bari mu muganda ari gitifuga fashuti ubushuti bwa umuhanzi ufitanye ubushuti na president buzaya affecting gute industry muri rusange ndashaka guhita mbihuza no rugendo rwa Crema Tom Cruise Knowless n'abagenzi babo harimo na Medisare ubwo bajyaga hari mu rwuri his excellence akabakira ndetse akaza no kubagabira njyana baye skandali cyane reka jewe ni here jewe mpereye bira biraza noneho cyane ko yari apartment iri privé niwe mu rugo ntago zarakaze kibuga yari sibyo yari family yari family yari family matters kwebwe nka industry muri rusange inyungu tubifite cyangwa turabyungukira miki njyewe reka mbanze mere kuri iyo case ya Ferwafa n'ubushuti bwa Bajani na ba Masai uburyo football ibyungukiramo tuhite tuza n'uwo muziki twavugaga dufite abahanzi bari inshuti na Perezida Paul Kagame cyane n'abandi bayobozi bakomeye cyane uyu muziki ntago abantu bayobora inama y'igihugu bakaba babigendana office mu matelefoni mu bikapu byabo ntitwakabaye Beatu y'ukora akaririmbo kakayobora amatora yose adafte smartphone ataha mu nzu y'ibyondo burarwasana n'amashanyarazi arimo kuko ndashaka kuzajya yo nkareba asaba amazi kuri radio y'igihugu n'ibyagakwiriye niba ubona Gianni Infantino inshuro azaha zose ubona ko yagiye hari imishimwe twungukira muri football iriya Pele Stadium mu kuvugururwa amafaranga yatanzwe kubera ko bahisemo kuko na kino gihugu cyaturanyijwemo kwera n'ubwo bushuti urebe n'indo mishinga y'indufite ya football utwo tudemi za Bayeri za Paris Saint-Germain n'indi mishinga myinshi twungukiramo inahangana n'amahugurwa n'ibindi n'ibindi twigire muri mu muziki wacu ubona ko none umuhanzi ahura na Perezida ifoto igafatwa inkuru zikavuka ukabona ubuzima bwahagaze yaba twaye dufite abahanzi bafite ubushuti n'ubuyobozi bw'igihugu bisanga baziranye bagenderana batumirana ntabwo twakwiye dufite umuziki w'iryo kimara udafite aho wawubariza udafite uyu muziki uragana hehe umuntu ari imigishego ribika muhamagara akiyamwa undi akamya ndabariza hehe lyrics ndazikosoreza hehe imiziki yacu turayibariza hehe kandi abikora ashaka kamara mu kanana ugiye kuririmba muri Suede wo ni melody muri festival abuze visa ayibonye mu biryo ku nota wanyuma ko adafite ahantu yahamagara ngo bahamagare tuyu mwana mu muhere visa giye guhara itagaruka umuntu agasaraguringa kugeza ubwo abura viza ubuzima bugakomeza ubwo mite nigira rero mu karumuna nabo bahanzi bavugaga bw'ubushuti bwa icyo twabungukira mu gihe cyo mbona cyambere kuba perezida yahura n'abahanzi buterano Knowless neringa bo Tom Cruise Platini Medisare ufisho video director wa Kina Music murumuna wa Crema Uriya murumuna we na Jiru curanga gitari perezida byanze bikunze yamenye ko abahanzi nabari abantu biteje imbere afite akamara igihugu kuko burana n'abaturanyi baraturanyi bose barubatse icya kabiri yabonye influence bafite ku baturage b'igihugu mu matora muri campaign no mu bundi buzima bundi icyo mbona roje twakwiye twungukiramo guhura kwabo bitararangiriye kuba baragabiwe inka bakabamwereka ariko ubuhanzi twaratereranywe duhabwa agaciro ku gihe cya campaign ubundi twaratereranywe byanze bikunze twaratereranywe bari private baragana baratarama baratarama birashoboka ko bicaye no bakaganira se none bya bibazo kuko ibyo gutarama no gusangira na nayo mata mu gusangira rero babaye batara presence akahoro kari mu industry y'imyidagaduro mu buretse mva hano nshaka kujyana Crema na Venkeri kugira bahite bafatiraho rira tsinda ryasohoye his excellence ariko nanone dufitemo umuntu umwe wagabiwe ku rwego rw'igihugu ahabwa akazi na his excellence Tom Cruise yasohotse kuri yero pepe ku papuro rw'umuhondo ni urupapuro ruva muri kwa premier minister ariko rugasinywaho inama iraterana y'abaminisitiri iyobowe na his excellence yemeje Muyombo Thomas Tom umuyobozi uyobora ikigo cy'igihugu ese yaba ari umusaruro mwiza w'ibikorwa Tom Cruise amaze kugira mu rwego rw'amaraso byanatanze isura yuko abahanzi baramutse bahawe
umwanya n'amahirwe nakaba ubyaza umusaruro oya ntabwo igisubizo ni oya impamvu ari oya okay yenda rika kugira ngo utumirwe n'umukuru w'igihugu kwanza bigira protokoli ndetse inarenze cyane ndetse n'ubwabyo no kuhajya nabwo ubwabyo nabyo nanone bikagira protokoli bigenderaho ntagari ukupfa kuvuga ngo fata yantumye ngiye kumusura cyase kanaka yantumye ngiye kumusura rero gufata no race hano byatereye confusion kuko nabantu barimo barabigenda babihuza ngo Knowless yakuye ku rutonde Bwiza ngo Knowless kuki ariko nabandi bakibaza kuki Bwiza yigeze ajya ku rugero rwa Knowless oya oya uretse abantu nagaruka urafata umuntu ufite album cyane no gukabya no gukabya umuntu ufite imyaka 16 muri game watwaye amawadi yose akomeye mu Rwanda ufite album zirenze 9 abantu bari abanzi bakomeye Oya hatumye okay nikatwovite cyane kuvuga afata ijambo yavuze mwizina ry'abaturage babugesera bo mukarumuna oya ugesera n'abaturanye n'umuyijambo yavuze ngo hari abatura hari nabaha mu baje bimukiri bugesera hari nabo nabahanze aranabavuga Knowless abari we uvuga mu mwanya wabo abikora neza mu kubikora neza mu gusaba nimushaka musubire mu mwijwi rye murabyumva yasabye mu izina ry'abaturage ndetse b'abaturanyi ba his excellence atuzadutumire twinigure tugutaramire ako ngako rero aho no kuganirira imishinga byagira akamaro kuko bamaranye wabo unavuze ryazabo ejo bagiye kubona statement yaturutse muri office ya pana muri office kuri social media ya Paul Kagame ziza zivuga ngo nkuko yabibemere ngo his excellence yahuye n'abahanzi several artists apana bo mukarumuna biriho banditse bo mukarumuna several artists bo mukarumuna rero niho babihuriza niho babihurizaga na Bwiza kuko natuye mukarumuna yego bakabaza ati kuki hagiye ababarizwa muri Kina Music ni inshuti za ntago Bwiza ari muhanzi wenyine wasigaye reka nkubwire impamvu eshatu zatuma ataboneka muhari reka nkubwire impamvu eshatu zatuma ataboneka muhari Knowless avuga ijambo hariya yavuze uburyo bagiye gutura hariya ahantu nta muntu hari ahishyamba gusa avuga uburyo bagize nyine iterambere rya hari bafuri wese mu gutuma karumuna iturwa iryo ni ijambo rya tumukuru w'igihugu buretse gato Bwiza ntago yamenyeshe ko kuri amahuru hari buretse gato ntago yamenyeshe gato ntago yamenyeshe reka bane tuzinge bane kwane so tuzinge ngo ni gozani ni nawe yatore Yesu ni karumba ni nawe yatore nyine hano hirya ndiwe ndavuga ingingo zanjye eshatu iyo ni ya mbere maze kuvuga abantu bateje imbere hari nicyo cyatuma perezida avuga uti abantu bari giterambere ryaho naje gutura nziganira nabo ubundi byagenze ibyo cyo ni kimwe uno cyo vuca ibiko gafite hari hari byo hubatse hari byo cyo cyo vuga se afite umuzi cyo cyo vuga aranahororeye kabiri aho biro bizise nako zaho cyara yafashe cyo vuga cyo muri campaign nako perezida bitwe yavutse hari ariko gera rayizi nako zo kwavuca aho gera rayizi aho gera rayizi no sa cyo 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 Azikafuchari azinezwe bagira muri campaign Azikafuchari arabizi arabizi Bwiza haya arabumu meya wabuze naje arabumu meya wabuze Bwiza haya arabumu meya wabuze mutabazi rishaje ubwicha kabiri Bwiza yari rengagije kabiri ikintu Venkera avuze gishobora kuba cyarakwiye ariyo Bwiza yari rengagijwe nago yirengagijwe yihure na Bwiza rengagijwe muri yo kino vuza kabiri yo kino vuza kabiri zo kwira cyo kwica cyenda wa komatrice abivuze nyuma komatrice bizaza nyuma yari impamvu ya mbere sibyo iya kabiri umuntu uhamagaye wabwiye babahanze ati muze ntago mwese muze nicyo nakubwira uwo ni we uwo muntu ni wabwiye ni ya protokole niba yarahamagaye ubwo yari n'ugusura umuntu ku giti cye niba yarabwiye Knowless ati uretse gato ndakubwira ni iki ndaza kubigira ko namuntu wa Kerimana uretse gato niba uretse
banza wumve banza wumve uko ndacya kuvuga impamvu zanjye nazire ucuranga gitari wabo yaranje nyine reka nkubwire impamvu zanjye eshatu nyine kumwe ngo bicigari yaranje reka nkubwire impamvu eshatu zatugataga bare nese nerenga abakanyona nerenga abakanyona nerenga abakanyona wivunika nerenga abasaba mukarungu nerenga mukarungu nje kukubwira wivunika nacyo kumbaje nacyo kumbaje nje kukubwira nase madisara ba mukarungu nje kukubwira ndaje hari banzu nyumve President yahuye n'abantu bake n'abantu gufata umwanzuro ufata umwanzuro narakubwira impamvu z'igihe gaho nacyo impamvu byakubwiye ya kabiri iyo yababwiye Knowless ati gira abantu bawe muzanga eh babantu bawe iyo ugiye n'inzira uzakorera uwiteka urumva icyo kintu nyine nyine wowe babantu bawe muze umusaza abantu bawe niba pratique nago yavuze ngo bwira abantu bose ngo muze mu bugese sibyo gira birumvise Knowless nabwiye nawe ari kumwe sika nawe tuzonga maso icyo kintu ahubwo tujye mu kindi kintu bari abantu bagiye kwa His Excellency guhura nabo nababwiye ko nyine harimo asanzwe harimo umuyobozi umwe Tom Close ariko nibagirwe ko Honoris afite ama PhD yavuyanye UK no muri Amerika mise ya Oklahoma Krema nawe ni umushora marufati Krema ni umushora marufati kandi afite ama PhD urumva uwitwa Platini nawe yaraminuje ese n'ubutunzi yaba hari ikintu nababajije ngiye mutari mwafuka mutari mwambwira ni urugero rwiza rwo gukomeza kugenda muri uwo mujyo aba bahanzi bahabwa akazi cyane ko no muri rerana n'amashuri ba Knowless bize amaroza drouane ibiki bwo kugira ngo ejo n'ejo bundi turabona umuhanzi cyangwa umuntu runaka kuri yero pepa turabona cyangwa muri ambasade ibyo bintu birashoboka cyane reka nkubwire ikintu kizabaho rero kandi ntago muzatinda kukibona Deba nk'ubu ngubu kuko murabizi Krema ajya tegura bya bitaramo miliyoni 300 zatanzwe zo kunganira abahanzi mu gihe cya Covid mu bantu bari baziyoboye Krema yararimo sibyo Krema ya producinze uribuka ejo bundi nukwibuka kunshura 30 muri arena Krema ari muri mu bantu bakoze production ya sound yakoresheje muri iriya no muri tuzi rwanda ishize ahubwo n'abahanzi gutoza abahanzi urumva gutoza abahanzi yarimo hari yarafite mu gihe ese nicyo gihe noneho nkuko twaze dushinja abo batonzi nabande bari muri bayoboye izo federasiyo bayobowe n'izo zose ariko tukabashinja ko nyine atari abatekinisiye bafatika tukabashinja ko ubwabo batanda standing a industry muri rusange noneho tugiye kubona Krema ahabwa akazi ko kuba yayobora ibyo bintu nk'umuntu wa understanding show business nyarwanda 100% usibye na Krema n'abandi waravuze bose bafite izo za PhD n'andi ma degree bagiye babona umukandida mwiza twabonye ko yatuhagarariye neza ndavuga bari mu ruganda rw'imyidagaduro ni Tom Close akazi yahawe yagakoze neza kandi ubu biracyagira ko yagakoze neza niba barahuye n'umukuru w'igihugu akabona imitekerereze yabo akabanza kubumva ko agiye kugushyira kuri Europe cyangwa se akabyemeza ko uyu muntu yahabwa akazi muri government abanza kureba umuntu ni muntu ki cyangwa se muzi iki yarabibonye Tom Close yitwaye neza yura n'umukandida wagaragaje ko umunyamuziki yabo uva mu muyobozi mwiza cyangwa akora indirimbo yava mu muyobozi mwiza cyangwa se yagiye ibitekerezo byunganira igihugu mu iterambere ibyo byarabaye wavuze ibyo Krema yakoze muri bikorwa byose bitandukanye bya itagaragaramo ni kigaragara ko nyine babantu bafite imitekerereze yahagutse bitandukanye ko abanyamuziki gusa ahubwo bafite n'izindi products batanga ku iterambere ry'igihugu barabikoze kandi byaragaragaye rero n'abandi babibona cyane genemeza ko ibyo bintu bishoboka ko twabona abandi bahanzi bahabwa izindi nshingano no ku rwego rw'igihugu kurusha uko bajya mu muziki gusa njyewe ngendeye kuri experience y'ibifatika dufashe nka kinamyo news ku myaka 16 maze muri game 2008 2024 imyaka 16 ni lebo muri kano karere ihagaze neza mu kuba ifite ibikorwa n'abahanzi igende producing aba Christopher Igorima abantu banire ngabo Platina bo ngabo Butera Knowless iyi kuba umuntu yayobora lebo mu Rwanda rw'imyidagaduro mu matiku za munyangire gusenya no kubaka byatu nato ikamera mu myaka ihagaze neza iproducinga nire ngabo nta hit mu ndirimbo 10 zazizwe hahitagiramo ariko ni wa muhanzi ufite deal n'amakiki y'imbere afite amafaranga afite ibitaramo bikomeye uzamubona abari uzamubona mu ni uzasanga afite visa ya Canada y'imyaka 8 ni uzasanga ni uzasanga agiye muri Amerika hari abamaze imyaka 15 bidashoboka uwo muntu kimwe turaganira muziki na politike kuko ntabwo biri buze gutandukana nta kintu na kimwe usanga kitabwiye politike nta na kimwe birimo politike n'ikimenyetso gisanze abahanzi
barumuna barahuye na perezida Bwiza adahari nta kintu na kimwe akaba ari mu bitaramo kubera ko hit ntago ari podcasting akazi biroroshye cyane akazi sitanga akazi uburyo cyagahaha uya hit sitanga akazi kuko ntago abahit makers bose bagaragara kuri office ariko ntimukaza ntago abahit makers bose none se waririmbye gatunda hari gitaramo rero mbonamo nari mire se hit cyo gikomeye Teta haruwa wa mwana kura afishe ni nesesi hiti teta Wese ni uari hei Nwene sesi hiti Na kwa hiti jene jitramu Kikome zibanzi Hiti na sike ni jitramu krimi Wehugawe krima personality Nawa shora nawa tera unga bawe Kijira muri kina music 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 Christopher Christopher Dream Boys wa ichiramu Dream Boys ishiremo Ishiremo Arine Gahongayire Arine Gahongayire Ishiremo gore mbabano Igo Neringabo Neringabo Nino Knowless na cyane cyane buriya mu muziki cyo kuramya no guhimbaza Imana nta studio yatunganya indirimbo nyinshi nka kina music nuko indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana n'abashinzwe babyita amakorali meshi n'ikirimo n'ako zuvikana makenshi amakorali twese tuzi Knowless na kina bakibana kano kanya turabiza umuziki aho maze kubageza siwe gusa ariko se wenyine ngibyo nimukabivu kugiza za tujare na yitwonde ikizanda cy'umira crema urumva birebere mu buryo bwa consistence consistence guhozaho mu myaka 16 dufatere bwo maze gusenyuka yahojeje ope ni nyinshi yego None se demeni bazanye ni hehe? Umva. None. Tacheko dije zibura. Iri hehe. The Bridge record yaraje irazima. Monster record iri hehe. Mu minsi ibiri yasizima. Monster iri sizima. Super level yasizima. Hari amarebo menshi arenga ijana. Yabaye new level iri hehe. Yabayeho mu minsi mike gatizi. Consistency yonyine. Consistency rari. Ashobora kuba ari afite politiki nyine n'uko nuko ajari umuyobozi nyine n'umuyobozi. Uwo muyobozi wa Understanding a business music yahabwa ishinga akagira ibyahindura Nuse nabo irimo imyaka 20 ngayese irimo neringa neringa bose narimo irimo neringa bose mwe Mwese na gari ubusubure ka isoko mu gihe gito cy'umuziki mu mita na gari neringa bukumara umwaka nta hita akabona kazi aramutse atandukanye na Krema byagenda bite ntago yatandukana nawe kuko nawe aje he twireba aramutse atandukanye none namuraje kuimba atayo undi muntu ngo jiste kuya turewe nese ke tumare mastermind nka Rwanda ni cyageze twa bice ya marira turewe urwe ice ya marira Rwanda ntago njya nemera ngo musokasinga kuri hit ushobora gukora hit na kintu vya hitwa tutarega bakabaza baragishe Nagariki nagariki arabaho ataze kubera hiwaka nagariki waka atuzera mu muri America ni banga uzi barota America babuze visa nagariki waka ni banga uzi babuze visa zo mu burayi zo bundi niyo mpamvu nawe JP hari kimwe banze wo mu Rwanda hari kirema hiti ni kimwe witwa Riderman warangije kuvumbura ku kantu yego bibiri gatatu umuntu wa mbere usora indirimbo nyinshi kuri wa gatatu kuri wa gatatu na sora goti nga na gatatu hagare ba hiti Wabari kutati selling Areba playlist na selling Na selling wali kuchuruzi ichi Washake kuhonzo honyini Wale kuhonzo honyini Kuchuruzo mwati ziraja hii Zilaktive honyini zilakora Wale kwa hiti mwe munga kikarangiri Tana kuguri ipana Natu laki guhaye Uye naa konu fite Tafta huwa Uramo pete Hali gita mungu zimu Mungu nyari kurira hanu Ngo bizara anze Ngo nungu wali kwa dinzi ichi Dufataka tuunda Yari Ni hiti kujaza nakano kanyi ichi Nomu karere yazimi jezawa Iji Ari hehe ku mbuga nkoranyambaga ze abahanzi nabo bakagombye kwiga no guhindura strategy singombe yawo ubucuruzi cyangwa ubwo bafocusinga ku bucuruzi nayo mpamvu bacuruza gute bakene ntabwo bari understanding selling zizumuze na hit gutandukanya gucuruza no guhita mu cyo gatumiramo neringa Chan Ugo se wa mga afodinga Ugo se wa mga afodinga Ugo se wa mga akazika wa la kemira Nago wa kemira Nago wa kemira Muro mitina kwe wa hindi nipo ziza Siye shumu Nagari hiti Muro mitina gari hiti Mwese si hiti Mwema hizo kuhisubira mwa atari hiti Aje kuja mwra Amerika vwe Canada Harawari kura viza zomu ni Poland Mwere se wate kutela mwa Canada na zana na zana Siku mtu mirakajiena kasa anjina numu saa Somu Aka mga biringa Aka mga biringa
ugiye guhenda kurusha none imiyoborere niyo icyatezo kuba hanze na strategy n'uruganda muri rusange iyo politike muziki iyo politike y'umuziki ariyo mpamvu mbonaje kubwange crema ha umwanya yahindura byinshi mu byumvu bya kina music oya muri rusange yahindura byinshi yagaragaza ko bishoboka yewe yagaragaza ko bishoboka turi kureba niba amazi yagaragaza ko bishoboka niba ministeri ivuga ngo twebwe covid imeze n'aba bahanzi barashonje dushize ba miliyoni magana atatu bakaya hakerema bayagabanye bandi banza oya nyine icyo ntago ndakigeraho kuyamuha nyine ni ukuvuga ngo umuntu twizeye wabidukorera aya mafaranga turashyira mu ntoki zande niba ushobora kuvuga ashobora kuba umujyanama kugishwa inama yatanga inama kuko ari byo yakoze ninde muntu uzadukorera umuziki mwiza ufite sauti nziza no kwibuka tugiye kwakira Grammy Award Africa ninde wa producingira ama soundtrack Nindira toza banje miri rema Severa remere arabyujije gutera nore ivyaweze arabyujije ivyo yakoze byonyine birabyerekana byonyine ko nakubariye ngewe rebo zimaze gusenyuka mu Rwanda studio studio muri muzonyine turaje gukora inkuru yose yafunguye zo tukakora ningo yasenyutse ibyo ameza atabaye ngo uza muvugaho ibyo yabashije gukora consistent ya platine ndakubwiza ukuri atagira kerema abari heka abari abari abayarabaye nka banizo tuba twaramwibagiwe ariko ubu se kerema kina music muri kuvu ni karake ishimwe urishimwe papa witwa karake ariko DC hari rebo uzi mu Rwanda imyaka 15 nibura oya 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 irimo neri ngavu irimo neri ngavu hanatandukana platine arimo arimo gahongare arahakorera ari na gahongare arahakorera ubari mu burayi ari gutegura rukumu none se uramunganya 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 abonye umweru umushyigikiye ikintu cyo kubaka ibintu byo kuvuga ngo ibintu byose birajya ku muntu umwe oya turebe ibikorwa turebe ibikorwa akavuga ngo abandi bantu baza kunyifotorezaho muri arena duhurira mu kazi mu rugwiro ariko noneho nkeneye abahanzi bazi wanjye mu rugo mbahe inka mbagabire mbagabire si yabaho ninde muhanzi wabonye muri hari ya batemberana n'inkoni agenda mwereka ati dore yitwa mukara yitwa no kuzana buzukuru yitwa rugaju yitwa gutse aho byose binyereka ko muri bari abuzukuru be bashobora no kuzakora muziki harimo n'abahanzi harimo na bakunda abahanzi harimo n'abajya babahanzi bari bazabukuru bakabataramira maze zabukuru iyo sije sinovugira hepfo nuko nari bare urugo turako nzike nyenyeje mfite konsistensi muri kano karere mu Rwanda nibura dufite rebo yaduhagararira no muri Afrika muri Uganda ni Swangazen ni Masaka za filima tara kinga Swangazen ni Masai yamufasha ukuboko aramubwira ngo amushyira his excellence ngwini wewe musaza ngwini ufata ifoto atagira Masai ntabwo ari kuzahura ntabwo ari kuzahura bara bababwiza bavugaga bahuye nawe mu rwiro iyo atakora kubera festival iri yari kugenda gutya bose baje kuri stress baro bajyanye bajyayo bose bafite invitation iri privé bo bari kibuga bugara bagabira mu rugo ahubwo barabibyazamo umusaruro wuwe twebwe bizagira akamaro Uganda nziza ko ibintu n'inzu zitwarose turimo turazikabaka reka nkubwire fata muri imyaka itanu ikintu nanone nshimira kina music kina music kuri discipline kwa crema discipline ni cyo kintu cyambere ariko n'icyo gituma umuntu aramba muri tete mu rugo rwa president Erega baranza kare burinde. Ni kina music tuziho ikinyabupfura giki. Yafunzwe yatwaye yanyweye byagize gute. Bafite ubwenge bwinshi. Ejo bundi nabonye umuntu arambaza ati fata ku mavuta. Uzambarize platini. Uburyo n'inzira yaciyemo kugira ngo umuntu akore divorce umugore atware matora gusinza isigari. Yamuhaye amafaranga. Bikora bangaye. Bakoze inama. Bikora bangaye. Inama n'ubwenge. Ubwo bwenge si ubwenge. Ninde ukugira inama se? Inzu isigare. Ninde ukugira izo nama? Munyumvira ko namwe ntimugakabye ntimukanishishishe. Impamvu inzu yasigaye nuko wasanze umwana ataruwe.
umwana none se umwana kuhise protein yasezeranye n'umwana oye inyandiko negura rubanda naga ari kiteganye naga inyandiko negura rubanda ari kiboya protein yasezeranye n'umwana protein yasezeranye n'umwana yasezeranye na ingabire olivia yasezeranye n'umwana wowe zirage n'umwana ariane ingabire olivia na neme protein yasezeranye umwana utari wawe nakora divorce inyandiko inyandiko negura rubanza yawe ukore abyanze negura rubanza biravuga ngo umugore abyanze wasezeranye n'umwana uzabya cyasezeranye n'umugore wawe umugore yanze nayo baba wasezeranye n'umugore wawe cyane umwana yasezeranye n'umwana akantu k'ingingo enye umwana zitanga divorce reba nimba namba imeti umugore wa namba imeti iyo umwana ataragira imyaka 7 arerwa nane urebe nimba umugore abyanze ntayo wabaha hanyuma uriya mwana afite imyaka ingahe ari muri 3 cyangwa iyo bakora divorce umwana ari gusigarana nande na nyina none yari gusigarana nawe hehe Oya ntago ibyo ari byo turi kuganiraho wowe uravuze ngo umwana atari uwawe ngo bitanga divorce none se batarabyaye ntago divorce baho ubundi turavuze ngo kuki yasigaranye inzu ngo bamuhaye amafaranga bamuhaye inzu impamvu nuko umwana oyayo yanga amafaranga inzu bari kwisatura yashakaga amafaranga yashakaga inzu baramwingira yashatse inzu inzu bayo umugore igihe agiye gusigara na wamwana oya bakoze inama kerema close irahari divorce zisanzwe njewe ubwo bwenge bwo kuvuga ngo kugira ngo bamukomvise uko umukomvise abyemere politiki ihambaye tureke kwinjira muri izo procedure iyo politiki yo gukomvera kuri ya nyine kubwira wa mugore ati emera gatanya ibyo bintu byose ko babigende neza ibyo bintu byo kubasha kubahuza guhuza impande zombi ubwo n'ubundi bwenge ngo inzu kwisigarana kwisigarana nabwo iyo iyo umugore ubundi niwe ufite inshingano zo kurera umwana yatarageze ku myaka 7 none iyo bagiye guhabwa divorce basha inzu ihengamira ku mugore ariko ni ku isi hose nta rwego no mu Rwanda gusa inzu ihengamira ku mugore kuko ari we usigaranye inshingano zo kuzarera wa mwana ahubwo wa mugabo agategekwa indezo ndetse na platine ubu ngubu indezo banayikuyeho kuko umva ukuntu iyo ngingo ivuga yo mu nyandiko negura rubanza hano bo ubwabo basinye iravuga ngo urumva niyo ubwabo nyine we yaje ari iri mu kibanza gifite UP ntari some iherereye mu mudugudu wa Karugenge akagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama karere ka Bugesera intaya y'urasirazuba ibaye ya Neme Platini bakanzenze barahengekeza bakahita mu karumuna ibaye ya Neme Platini nkuko babyumvikanye nkuko babyumvikanye ritano ibivuga dosite none ikindi kintu nababwiraga kuri discipline yo kwa Clement sibyo tufate abantu bose baciye hari King James yaciyeyo baratanduka ariko urumva King James asarango kina music ngo ibikini biki King James ari mu bakire bo bahanzi b'abanyarwanda sibyo Dream Boys ziri mu bahanzi b'abakiri byose babikesha Clement yego Christopher ari mu bahanzi b'abakiri b'abakiza byose ugendera kuki umuntu ufite abatuye akaba afite ibimusunga akaba adasabiriza akaba afite imodoka akaba afite uburyo agenda afite uburyo agenda afite imodoka arirenze imwe afite business ari kubwira his excellence ati hari ibihuru nge na etage nahasaga abantu barahanze yaba mu kimwe nka byukira mu kindi cyumba ati njyama mu cyumba kimwe nka byukira mu kindi umuntu yatagafasha umuntu wagiye kwiga PhD muri UK umuntu wagiye kwiga muri America uwo muntu niyo adafite amafaranga Clement ntabwo mwabana icya mbere utarize icyo cyo nta muntu ukwakira mutarize niyo mpamvu ba Fireman bananiranye muri politiki y'umuziki ntabwo bishoboka niyo mpamvu ba Fireman ibyanze ntabwo bishoboka kwa Clement icya mbere ugomba kuba uri umuntu kuko Clement arakubwira ati umuntu wize agira understanding y'ibintu byose biramusayidira kuri kariyeri uramubwira kumva kandi ibi ngibi n'abandi bakagombye hari abantu nabonye baba ngo twebuhanzi buzadutunga ngo football izadutunga yaminira mari uwo muri Espanyol ampeti imyaka 17 yagiye gukina Euro asize ishuri ni umunyeshuri yakoreraga ibizamu ari no muri Euro ni umwe mu bakinnyi bagezweho kano kanya k'ishuri ataritaye ni uko azi ko yimijwe n'ikaramu itaramburura
Nukuvuga rero abahanzi nabo ikintu cya mbere kibagonga. Uzare babahanzi bose bahora mu bintu, bahora no mu mabara, bahora mu nkuru zidafutuka, amashuri yabo biba reflectinga. Sinakwirwa batunga intoki. Naza kugira ni bibazo nabo. Ariko twese turabizi ba Bruce Melody, bibubwa barabikubwira ati ibintu by'amashuri ni ikibazo. Nagiraga zero. Ba fireman ibintu by'amashuri ni ikibazo. Urumva abantu amashuri ni ikibazo sibyo so rero nanone niba turota ngo dukeneye umuhanzi w'umuyobozi nago hiti zawe arizo zizakujyana mu nteko oya mayindi ora hiti ariko ufite mayindi ufite na pepa iyo dutanga ingero tukavuga muri Tanzania uburyo bari abahanzi bagiye mu nteko bose barize dufite amashuri ko ari abantu bo kumuhanda ari bitandukanye no kufite impano ngo ufite impano yo kuyobora impano yonyine ntago yaguha hajyo nyine impapu umwanya muri leta dokimufite nizi kwanza tagati iki kiganiro cyangwa insanganyamatsiko twagane ese igihe kirageze ngo tubone abahanzi benshi koko cyararenze twakaye dufite benshi cyane ko turabafite bari tayari cyararenze none ikindi kintu nanone nshimira abahanzi b'abanyarwanda abenshi bari barataye amashuri ariko bemera icyaha bamaze kubibona ko umuziki nta kintu wakumarira udafite ubumenyi pasi ntiyasubiye ku ishuri Safi Madiba ntiyasubiye ku ishuri bande bose ntibasubiye ku ishuri rero niba bakeneye imyanya ifatika icyambere barangwa na discipline kubera ko iyo bagiye kukunomina gusoka kuri ra rupapuro rw'umuhondo background yawe ndakubwiza ukuri ko background ya Bruce Melody n'amabara afite muri uyu muhanda icyo yaba cyose nta mwanya yabona muri leta urimo yaba umujyanama minisitiri warwanye yaba umujyanama hanyuma minisitiri asunika abasekirite ku muhanda hari abakubita abakobwa ariko se wigeze ubona bite none se wigeze ubona icyo yaba umujyanama yanahinduka ushobora gukora ikosa ariko ntabwo byatuma uvuga ngo Fireman wagiye iwa washinjwa kunywa mugo agira gute iki nicyo akoze hit ngo bamuhaye akazi yarahindutse mu kigo cyo kugurura yagahabwa mu kugurura abandi yagorora abandi wese sugiye yagorora sugira ngo abuge urwiza rwo kwigisha urwiza rwiza rw'umuntu wahindutse n'uburu byoboye wone mwarimo aho urumva wani uzi impamvu yakubwira ngo nge byagenze gute kugira kuri ibi nibi kugendera kuri imigenda gucya gaza ku menshi rero iyi ngingo reka tuyisore she